Muraho, turabasuhuje. Tugiye kubazanira sure deal y'amazu agera kuri atandatu, yose yegeranye kandi agiye afite parcelle ngari. Ngira ngo murabona ko aya mazu birashoboka ko ku kijyanye n'ikibazo cy'umuhanda nta gihari, kuko ni ahantu hegereye umuhanda cyane. Ni amazu agera kuri atandatu kandi yose agiye afite amaparcelle manini, ku buryo ushobora kuza hano ukaba wahagura hegitari irenga irimo n'ayo mazu yose. Urabona inzu ya mbere, turagenda tukwereka buri nzu n'agaparcelle, buri nzu na parcelle, buri nzu na parcelle, kugeza tugeze ku nzu ya nyuma, ari nayo ifite parcelle ngari igera mu gishanga hasi hasi rwose. Ubwo uva ku muhanda hejuru, uhaguze wava ku muhanda hejuru ukagera hasi mu gishanga hasi rwose, wagera hasi umaze kubona ubutaka bunini bw'akataraboneka. Iyi videwo twayigize ngufi kugira ngo itaza kurambirana, ariko twagerageje guhurizamo ayo mazu yose, buri nzu uragenda uyibona. Harimo amazu nyine ubona ko atari meza, ariko harimo amazu ubona ko n'ubundi asanzwe abamo iyo miryango. N'ahantu twabonye ari sure deal. Nuzana miliyoni 50, aha hantu urahahuriza rimwe, uhageze rwose mu gishanga, witungira ubutaka bunini cyane, bunini ku buryo waza ugatuzamo abantu ushaka. Ngira ngo miliyoni 50 kugura aha hantu harimo amazu angana gutya, ushobora kuyareba ukavuga ngo aya mazu n'ubundi ni ukuyasenya, ariko ngwino wigurire ubutaka. Ubutaka burusha agaciro aya mazu. Ariko se nayo twayambura agaciro? Oya, ntabwo twayambura agaciro, kuko n'ubundi ateretsemo kandi ntabwo waza ngo uyasenye, ushobora no kuyakoresha. Ubu butaka rero waza ukabwihahira. Si bivuze ko uramutse uri n'umuntu wifitiye ubushobozi buke waza ugahitamo aho ugiye ushaka tukahaguha, dore yuko ahangaha hanyuma ho hahagaze miliyoni 4 kandi hafite parcelle ngari cyane. Ahangaha harimo aka kazu, ushobora kuza ukahororeramo, kuko n'uyu nguyu yari ahororeyemo icyo twakwita imizinga cyangwa se inzuki, ubworozi bw'inzuki. Iyi parcelle yaho iramanuka ikagera mu gishanga. Wagenda rero ukaza ukagenda utoranyamo aho ushaka, ubaye utayafitiye rimwe ngo uhagure hose, wagenda utoranyamo aho ushaka tukahaguha, tukakubwira igiciro cyaho. Ntabwo amafaranga ari menshi. Nkuhaye urugero rw'ahangaha hahagaze miliyoni 4 kandi ubona hafite parcelle ngari cyane. Murakoze rero, turabashimiye kandi mugire ibihe byiza.